ashimwe bene data umugisha ukomeye kongera kubana namwe yewe mukurikiye ni umubyeyi Jean d'Arc Cadette bakunda kunyita mama Cadette ndashima Imana kandi yuko nongeye guhabwa umwanya mwiza n'umugisha ukomeye wo kuganira ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Reka mbere yuko ninjira mu ijambo ry'Imana ntangire nsenga. Mana data mu izina rya Yesu ndagushimiye kuri uyu munsi mwiza w'umugisha, ndagushimiye kuri uyu mwanya mwiza wongeye kungirira ubuntu data kugira ngo nongeye kuganira ijambo ryawe n'ubuntu bukomeye n'ubuntu butagira akagero n'ubuntu butarondoreka. Reka buri muntu wese uzumva ijambo ryawe, buri muntu wese uzumva iyi video, ineza yawe izamubeho kandi kugirirwa neza nibambire bizabe kuri we, ahishurirwa ijambo ry'Imana, asobanukirwa ijambo ry'Imana, amenye uko yagendana n'Imana muri iyi nzira ya Gikristo. Urakoze data kubanye nanjye, urakoze ko uzarushaho kubana natwe, icyubahiro n'ikuzo bikugarukire mu izina rya Yesu, amen. Ndashima Imana yuko yadukunze ikandikisha Bibiliya. Bibiliya ni umuyobozi mwiza ku bakristo. Bibiliya irimo ibintu byinshi wakenera. Haleluya. Igitabo cyitwa Bibiliya, ukeneye inama yakugira inama, urushye hari ibikuruhije, hari ibikuremereye, hari ijambo wasoma umutima wawe ugahabwa ihumure, urwaye hari ijambo rivuga ku burwaye, udafite akazi hari ijambo rivuga ku bantu badafite akazi. Muri Bibiliya harimo byose. Yesu ashimwe. Rero Imana ndatishimwe yuko yabonye yuko bikwiriye yuko yandikisha ijambo ryayo kugira ngo ijambo ryayo rituyobore. Umushumba wanjye amahoro n'imigisha bimubeho ni ukunda kuvuga ngo niyo iyi Bibiliya yandikwamo ijambo rimwe gusa. Haleluya. Nago nzi ukuntu icyo gitabo cyari kuba kingana, ariko niyo ribi ijambo rimwe gusa ryahumetswe n'Imana ryari kuba rihagije, ryari kuba rifite umumaro kuzarisoma. Yesu ashimwe. Hari igihe uganira n'abantu ijambo ry'Imana bakakubwira ngo Bibiliya ni inyanja. Ni ijambo ribintu ukuri. Bibiliya ni inyanja. Kubera iki se Bibiliya iba inyanja? Ibyo byose turabizi yuko inyanja ni ahantu haba hari amazi menshi, umuntu ashobora kugwamo akarengerwa agapfa. Ariko Bibiliya mu by'ukuri si inyanja. Ahubwo Bibiliya umenye gusa ijambo rivuga imbabazi zatanzwe n'Imana muri Kristo Yesu, hanyuma ukakizera ubutumwa bwiza, igita gikurikiraho no guhabwa umwuka wera. Iyo ufite umwuka wera rero arakuyobora, agenda kuyobora, agenda guha guhishurirwa bimwe n'ibindi mu gitabo cya Bibiliya. Yesu ashimwe. Hari abandi bavuga ngo ntibemera ubuhanuzi buriho uyu munsi, ngo bemera abahanuzi bahozeho bano bari muri Bibiliya nyine, ba Yesaya, ba Yeremiya, ba Daniel. Ariko bari abahanuzi ba Yeremiya na ba Daniel, imbere yabo habayeho abandi bahanuzi. Yesu ashimwe. Tubona yuko amagenerasiyo yose hagomba kubaho abahanuzi, hagomba kubaho abakozi b'Imana muri buri generasiyo yose. Niyo mpamvu urebye umwami wanjye Yesu ubwo yazaga atangiye kwigisha, atangiye umurimo w'ivugabutumwa, yajyaga abwiriza ubutumwa akoresheje amagambo amwe n'amwe yagiye ahumekwa n'abahanuzi. Bivuze ngo umwami Yesu yizeraga abahanuzi bamubanjirije. Yesu ubwo yarangizaga mission ye y'ivugabutumwa, amaze kutubonera gukiranuka, amaze kutubonera ubugingo buhoraho, amaze kutwezaho ibyaha, asubiye mu ijuru, yadusigiye umurimo. Haleluya. Yaravuze ngo abazizera ubutumwa bwiza muri bamwe hari abo nzagenda ntoranya, hanyuma abo nzatoranya bazajya bagenda bakora ibi: bazahanura, bazakiza indwara, bazirukana abadayimoni, bazarya ibyica ntacyo bizabatwara, bazaba bigisha, bazaba abajyanama, bazakora ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo abahanuzi Bibiliya itwereka, batwereka ingero cyangwa bagiye baducira inzira. Yesu ashimwe. Uko Yeremiya yahamagawe, ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yeremiya rimwe ndibaza 5 haravuga ngo nakumenye utaraba urusoro mu nda ya nyoko. Uko Yeremiya umuhanuzi yahamagawe niko giye umubyeyi nahamagawe.
Yesu ashimwe. Uko Yesaya yahamagawe niko umubyeyi wanjye Dadi Sultan Erika Mahoro yigisha imwe niko yahamagawe. Hari n'abandi bazahamagarwa rero muri generation zindi ziri imbere, kandi bakorere muri wa mwuka nyine w'ubuhanuzi. Uko Samuel yahanuraga niko nawe uri kuvuka muri iyi minsi uri muto uzaba umuhanuzi mu minsi izaza. Rero umwuka w'ubuhanuzi uzahora iteka ryose. Abavuga ubutumwa bazahoraho ibihe byose ku mageneration n'amageneration. Yesu ashimwe. Abigisha bazahoraho ibihe byose. Wikumva ngo abahanuzi bahabayeho kuko igihe cya Yesaya ntabwo abantu bo mu gihe cye bamwemeraga, ntabwo bamwizeraga. Bavugaga ko Samuel ari umuhanuzi, abandi bakavuga bati oya Eliya ni ari umuhanuzi, abandi ati oya Kanaka watubanjirije, abandi babanje kera ba Nowa nibo bari abahanuzi, ntabwo abo mu gihe cye bamwemeraga. So nawe we kumera nk'ab'icyo gihe. Abantu bo mu gihe cya Yesu ntabwo bamwemeraga kugeza igihe yakijije indwara birarenga, bakajya bavuga ngo afite imyuka mibi ya Beelzebul. Niba ufite impano yo gukiza indwara uyu munsi, niba uri umuhanuzi uyu munsi, hakaba hari abantu batakwemera, nta kibazo, komeza umurimo w'Imana. Yesu ashimwe. Uko Samuel yahanuraga niko nahanura, niko none uzavuka azahanura, kuko ntagari we n'umwuka wera uza mu muntu akamuha guhanura. Ubuhanuzi ni impano, it's a gift. Uko Paulo yavugaga ubutumwa gusa aje ubunye nonaha yatugaya kuko ivuga ubutumwa ryasubiye inyuma. Abantu kubera kwikunda no gukunda indamu zabo no gukunda iby'isi ntabwo bakiha Imana. Yesu ashimwe. Haje yatugaya ariko kuko Paulo yavugaga ubutumwa niko nge mvuga ubutumwa, niko n'abandi bazavuga mu myaka izaza bazavuga ubutumwa. Uko Petero yari intumwa ari umuvuga ubutumwa, niko ndi intumwa, niko uko n'abandi bazavuga, n'abandi bari uyu munsi ari intumwa mu mahanga n'amahanga. Ariko wivuga ngo Bibiliya ni inyanja, kuba hari ikintu udahishuriwe muri Bibiliya wihita wumva Bibiliya yose ibaye inyanja. Kuba umutima wawe unangiye udashaka kumva cyangwa kwizera ijambo ry'Imana wihita kandi Bibiliya yose ugira inyanja, bati wenda sinshaka kubyumva cyangwa se simbisobanukiwe, wicecekera. Wenda ijambo wumvise uyu munsi nyuma y'imyaka 10 nibwo rizatangira gukora muri wowe, utangiye wizera ubutumwa bwiza. Cyonzi cyo nta jambo rijya rigenda gutyo. Ugasanga umuntu cyangwa se abakozi b'Imana bamwe na bamwe bakigisha abantu cyangwa se bagatangira kubabwira ngo akiri igitangaza, hari ibyiza bigiye kukuba, hari ibyiza bigiye kukuba, bose ni byiza. Ariko banza wigisha umuntu, kwanza amenye uri ukora ibitangaza, amenye urukundo rw'Imana, amenye uburyo Imana idashaka ko aba adafite icyo gitangaza. Abigishwa nabo ntibagishaka kwiga, aho ndi mu gihugu ndimo ho rwose ntibashaka kwiga. Barakubwira ngo twebwe icyo twishakira n'ubuhanuzi. Nibyo rwose ubuhanuzi si bubi, kuko Bibiliya avuga mu mpano zose twifuza ubuhanuzi kuko bwubaka itorero, buruhura imitima y'abababaye. Ariko se ko ubuhanuzi kweri umuntu abuguheho ugatarakubwira nyiri ugusohoza ubwo buhanuzi? Cyewe uko mbyumva, uko mbitekereza, tuse nk'ababiganira, wowe uzakurikira iki cyigisho cyanjye kuri YouTube uzashyira commentaire hasi usubize, ndabyibaza niba nk'ikibazo basi nawe mubajije. Wajya mu rugo rw'umuntu utaziranye na bene urwo rugo, wanezererwa mu rugo rw'umuntu uri umushyitsi utaziranye na bene urugo, cyangwa se urabanza ukamenyana na bene urugo, warangiza kumenyana na bene urugo ugatangira ubusabane hagati yawe na bene urugo. Yesu ashimwe. Ubuhanuzi ni bwiza, ngira ngo ndi mu bantu ba mbere bakunda ubuhanuzi. Ariko abantu benshi bazakubwira ugasanga uyu munsi agiye kwa profete kanaka, ugasanga ejo bundi agiye kwa profete kanaka, ejo bundi mbese akirirwa yiruka, aguma azenguruka, akageza igihe noneho akazagera igihe akanga n'ibintu by'Imana ngo ntibisohora.
ikibazo ntabwo ari ubuhanuzi budasohora, ikibazo si abahanuzi b'ibinyoma, ahubwo ikibazo ni uko utabanje kumenyana n'usohoza ubuhanuzi. Banza wicare wige, banza wicare wige, usobanukirwe Imana, usobanukirwe ijambo ry'Imana. Numara gusobanukirwa ijambo ry'Imana, umenye uburyo wagira gute wakenjoyinga ubuhanuzi. Ubuhanuzi buraryoha bwumva bukaryoha cyane umaze busohoye. Kembeshejwe uyu munsi n'ubuhanuzi, ariko nanjye rigenda rimeze nkawe, mfite ubu bitabo byanditsemo ubuhanuzi bwinshi nahawe ariko budasohora. Kubera iki? Nari ntaramenyana na nyiri ugusohoza ubuhanuzi. Kihe kimwe ndicara hasi, kiri kimuntu hasi ndicara ndiga, sobanukirwa noneho ubuhanuzi n'impano y'ubuhanuzi aho iva n'uburyo ubuhanuzi bwasohora. Hari uburyo ubuhanuzi busohora, hari ubuhanuzi busohozwa n'Imana, hari ubuhanuzi we watuma busohora, hari ubuhanuzi bisaba ituro, bisaba amaturo kugira ngo ubwo buhanuzi busohore. Hari ikintu wakora kugira ngo ubwo buhanuzi busohore. Yesu ashimwe cyane. Banza wige ijambo ry'Imana, banza wubaka ubushuti hagati yawe n'Imana, banza wubaka ubushuti bwawe hagati yawe na Yesu, banza wubaka ubushuti hagati yawe na Mwuka Wera. Mwuka Wera niwe kingi y'ubuhanuzi, niwe nyiri impano y'ubuhanuzi. Kandi ikindi ugomba kumenya, abantu bose bavuga ngo Yesu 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 ntabwo ari abahanuzi, nubwo biyita amazina y'abahanuzi ariko si abahanuzi. Abantu bose uzumva bavuga indimi ntabwo bose bahawe kuvuga indimi. Nuvuga ngo ahantu uzamenyera ko uwo muntu ari umuhanuzi afite umwuka w'Imana ni hamwe nuko uzakurikira imyigishirize ye, ukumva ko atabwira abantu kureka ibi na biriya kugira ngo babone gukiranuka. Aho urusengero uzajyamo cyangwa umuvugabutumwa cyangwa umupasiteri uzumva akubwira ngo umuntu waretse ubusambanyi, waretse ubusinzi, waretse ibiki niwe wahawe Umwuka Wera, arabeshya. Ntabwo nzibagirwa noneho kera nkiri muto ukuntu twajya dusenga turirimba tuvuga ngo Umwuka Wera amanuka amanuka, Umwuka Wera amanuka amanuka, turasenga Umwuka Wera ngo amanuka, ave he amanuka ave. Ku munsi wa Pentecoste ubwo Umwuka Wera yoherezwaga ntarongera kugenda, arahari ari mwisi, ategereje gusa ko wizera Imana, ukizera ubutumwa bwiza, ukakira imbabazi z'iteka, hanyuma akaza muri wowe. Kandi iyo aje muri wowe nukuko ari impano, Umwuka Wera ni impano, niba aje muri wowe nta kizamukuramo. Ariko abandi bagiye batwigisha cyangwa se nawe aho usengera barakwigisha ngo hari icyo ukora ngo Umwuka Wera akakuvamo, ngo hari icyiza ukora ngo Umwuka Wera akagaruka. Ntabwo Umwuka Wera ari gutya, ntabwo ari gutya ameze, ntabwo ari yagiye yagarutse. Hoya gusa birashoboka ko Umwuka Wera yaba ari muri wowe ariko ntubimenye. Yesu ashimwe. Umwuka Wera akaba ari muri wowe, akaba asinziriye muri wowe kuko utazi kumukoresha, kuko utazi kumwenjoyinga, ntubimenye. Hari ahandi noneho uzajya bakavuga ngo kugira ngo Umwuka Wera aze nuko mubyina, mukabyina, mukisiriba, mukabira ibyuya, aho muri gusengera hakanuka, hakaza urwuya rubi, ubwo nibwo Umwuka Wera ari buza. Abantu bagatangira guhigita, abandi bakikubita ngo Umwuka Wera yaje. Oya, icyo ni ibyabo, ni imikorere yabo bashyizeho y'amadini yabo. Birashoboka ko Umwuka Wera umuntu umwakiriye mbere bwa mbere hari uburyo yakitwara, ariko kubera kutamenyera, kuko Umwuka Wera ariyubatse afite imbaraga, kubera kutamumenyera uburyo yakitwara. Ariko uko ugenda uhishurirwa, uko ugenda usabana nawe, uko ugenda umwenjoyinga, uko ugenda wishimira, bigera igihe noneho bikabikoroha. Umuntu utaramenyera ubuhanuzi cyane, utarakura mu buhanuzi cyane, yes birashoboka ko babanza bakakuririmbira bagacuranga bakagira gute kugira ngo habeho kuzuzwa cyangwa se habeho gukanguka k'Umwuka Wera, hanyuma akihishura agatangira gutanga ubuhanuzi, impano y'ubuhanuzi igatangira gukora. Yesu ashimwe. Ariko umuntu wamaze gukura mu mpano, y'ahantu uragenda mwahura no mu isoko akaguhanurira, kuko Umwuka Wera ahora muri we, abazi ubujya mu byose. Yesu ashimwe cyane.
ukibaza ati se ibyo bintu uri kuvuga ko ari ubwa mbere byumvise, se hari icyo niba ari ubwa mbere byumvise ukaba wumva ari bihuye n'ijambo ry'Imana. Kuko umwuka wera ubundi mu isezerano rya kera umwuka wera hazaga rimwe na rimwe ku bantu, ariko ubwo Yesu yajyaga mu ijuru yarabwiye abigishwa ngo ntabwo nzabasiga mwenyine, nzasaba Data abohereza umufasha. Tubona umufasha yoherezwa ku munsi wa Pentekote. Kuva icyo gihe umwuka wera arahari, abana natwe ku manywa na nijoro. Ahubwo birashoboka ko wamwakiriye ukaba utazi kumukoresha. Ese ibimenyetso biranga umuntu ufite umwuka wera ni ibihe? Ese ashimwe. Icya mbere kiranga umuntu ufite umwuka wera ni ukuvuga mu ndimi nyinshi. Ariko kandi abantu bose bavuga mu ndimi ntabwo bayoborwa n'umwuka wera. Hari abandi bafite ibindi bintu bibayobora nabo bakavuga mu ndimi. Kuko ntabwo bishoboka yuko idini ritizera ubutumwa bwiza byavuga mu ndimi. Ntabwo byemewe yuko bakoresha umwuka wera, kuko umwuka wera ntajya agera ahantu hari icyaha. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Matayo 6:33 twumve ijambo ry'Imana uko rivuga. Reka duhere kuri 31 wenda kugira ngo twumve birambuye. Nuko ntimukiganyire mugira ngo tuzarya iki, cyangwa ngo tuzanywa iki, cyangwa ngo tuzambara iki, kuko ibyo byose abapagani babishaka, kandi so mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. Ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Ntimukiganyire mutekereza iby'ejo, kuko abejo baziganyira iby'ejo. Umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana, mubanze mumenyane na nyiri bya bindi mushaka, mubanze muhabwe gukiranuka. Tumanyana ko gukiranuka ari ukw'Imana. Gukiranuka no kw'Imana. Imana yo ni ikiranuka, Imana ni yera, Imana ntigira icyaha. Niyo mpamvu tugomba kubona ugukiranuka kwayo. Ese ugukiranuka kwayo twakubona gute? Nta yindi nzira babonamo gukiranuka kw'Imana usibye kwizera urupfu rw'umwana w'intama w'Imana, usibye kwizera ko kwezwa, usibye kwizera yuko wejejwe n'amaraso ya Yesu ariko wahabwa gukiranuka. Niko gukiranuka kw'Imana abizera bose bahabwa no kwizera Yesu Kristo. Abaroma 3:21 hariho gukiranuka kw'Imana kwabonetse. Yesu ashimwe. Mbere yuko wifuza bino na biriya ni byiza rwose kubitunga ngo kandi Imana yashaka ko tunabitunga. Banza wakire gukiranuka kw'Imana, banza ushake ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana bwarabonetse muri Kristo Yesu. Uyu munsi turi mu bwami bw'Imana, uyu munsi turi mu ngoma y'ubwami bwa Yesu, ingoma itazahangurwa, ingoma idashira. Ariko abantu benshi baracyari mu isezerano rya kera, baracyari kwa Mose, baracyari mu mategeko, bameze nka b'abakobwa 10, 5 b'abanyabwenge, 5 b'abapfu. Abapfu bagiye guhanjuza, mbese abapfu bahora bari aho ngaho bari kwihigira gukiranuka kwabo, kuzanwa no kubahiriza amategeko. Mbere yuko wifuza kugira imodoka nziza nubwo Imana ishaka kuyigira, banza ubone gukiranuka kw'Imana, banza ushake ubwami bw'Imana, banza ubishire ku izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nta yindi nzira, ni muri Yesu. Yesu ashimwe. Ese kuki ijambo ry'Imana avuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana? Nuko ibyo dukeneye byose Imana abishyize muri Yesu iramuduha, kugira ngo rero tubibone, tutangire tubigendemo, tubwenjoyinge. Nuko twizera ko muri Yesu harimo byose. Muri Yesu harimo gukiranuka, muri Yesu harimo imigisha yose iyo twakenera. Yesu ashimwe cyane. Kadukomeze twumve ijambo ry'Imana icyo rivuga.
Tusome Matayo 15:26-27 turavuga. Yesu arahava ajya mu gihugu cy'Itiro ni Sidoni. Umunyakananikazi aturuka muri icyo gihugu arataka cyane ati, "Mwami mwene Dawidi mbabarira, umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane." Ntiyagira icyo amusubiza. Yesu ntiyagize icyo amusubiza. Nuko abigishwa baramwegera, baramwinginga bati, "Musezerere kuko adutakira inyuma." Arabasubiza ati, "Sinatumiwe abandi keretse intama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli." Nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, "Mwami ntabara." Aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo bijugunyire imbwa." Nawe ati, "Ni koko mwami, ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira bugwa buvuye ku meza ya ba nyirazo." Maze Yesu aramusubiza ati, "Mugore, kwizera kwawe ni kwishi, bikubera uko ushaka." Umukobwa we aherako arakira. Amen. Wakibaza ati se ibyo kurya by'imbwa n'ibyo kurya by'abana ni ibihe? Hari igihe uri mu rusengero ukabona abandi bantu babayeho neza, ukabona wowe ntabwo ubayeho neza. Birashoboka ko nawe utaraba umwana mu rugo. Banza uharanire kuba umwana mu rugo. Banza ugerageze uburyo wakikonekta ku masezerano y'Abisirayeli. Nta yindi nzira rero ni ukubanza kumva ukizera ubutumwa bwiza. Buvuga iki? Buvuga imbabazi twahawe muri Kristo Yesu. Iyo hari igihe uganira n'abantu bakavuga ngo nzengurutse ahantu bansengera, natanze amaturo, natanze ibiki, natanze ibitambo, natanze ibiki, ariko inyatsi yanze kumva. Hari abandi bakubwira ngo genda uzasenga amasengesho y'iminsi 40, utange n'amaturo, utange n'ibitambo, inyatsi izakuva. Oya, ntabwo izakuva. Ntabwo inyatsi ikurwaho n'amaturo, kandi inyatsi ntabwo ikurwaho no gusenga. Inyatsi se ni iki? Inyatsi ni uko ukora ntiwunguke, ukaba ufite iduka ntiwunguke. Inyatsi ni uko umuntu abaho ukabona ntiwashatse, ukabona ntiwabyaye, ukabona. Inyatsi ni mwene. None se kubera iki abantu bisanga bari muri uwo mwuka w'inyatsi? Ugasanga uyu munsi baragusengeje, ubundi baragusengeje, ubundi nta hantu utazengurutse, ariko byabanze. Ni ikihe kibazo? Niba uri muri abo, usome Gutegeka kwa 2:28, uguhere ku murongo wa mbere ugeze kwa 14. Urahita ubona imigisha izanwa n'umuntu wubahirije amategeko. Umuntu witondeye amategeko y'Imana akayubahiriza, iriya migisha simuzaho. Hanyuma kugira ngo uboneke nk'uwo muntu, nta kindi ni ukujya muri Yesu. Yesu byangenze gute? Yesu yabonetse we yubahirije amategeko yose, hanyuma afata kutubahiriza amategeko kwari kuri twe akwishyiraho, hanyuma duha gukiranuka kwe. Niyo mpamvu duhita twumva kuri iyi migisha y'umuntu witondeye akitondera amategeko y'Imana. Hanyuma inyatsi iva kuki? Iva ku muntu utazi ibyo ngibyo, buri gihe akagendera munsi y'imivumo kubera kwica amategeko. Imivumo uzayisome ni myinshi cyane. Mu Gutegeka kwa 2:28 guhera kuri 15 uzasome ni hariya. Kugira ngo ukiri iyo nyatsi ni ikintu kimwe gusa, ni ukuvuka ubwa kabiri. Yesu ashimwe. Nta handi hantu wakirira inyatsi, nta handi hantu wakirira umuvumo ukeretse gusa mu kuvuka ubwa kabiri. Wakibaza ati se navuka ubwa kabiri gute? Abakorinto ba 2:17 aravuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya. Kugira ngo uvuke ubwa kabiri rero ni ukuva muri wowe wa kera ukizera ubutumwa bwiza, ukigira muri Kristo Yesu. Ni ukuva mu gika cya famiye uvugamo, ukimura igisekuru ukigira muri Kristo Yesu. Byimura gute? Ni ukumva ijambo ukabyizera. Rivuga iki? Imbabazi zatanzwe n'Imana binyuze mu mwana w'intama w'Imana. Umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya. Ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ibya kera ni ibihe rero? Ni kuriya kwitondera amategeko no kuyica.
Nuko ngo ugiye muri Kristo Yesu ugiye mu muntu wakiranutse agafata gukiranirwa kwawe akakwishyira wowe uba wambaye Kristo. Utangira noneho kugendera mu migisha yande ya Abraham, utangira kugendera mu migisha yande ya Bisirayeli. Yesu ashimwe cyane. Ngo ariko byose bituruka ku Mana yiyunze natwe kubwa Kristo. Nibyo nababwiye. Imana yiyunze nawe. Ya mategeko Imana gusabaga kubahiriza uyu munsi n'ikibi gusaba, kubera ko yohereje umwana wayo arayubahiriza mu cyimbo cyawe. Nuvuga ngo kuba uyu munsi uri mu kintu bita inyatsi, uri mu kurengana, ni ubushake bwawe, hari ubuhungiro, ni ukuvuka ubwa kabiri muri Kristo Yesu. Ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe kubwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari bisi ntiyaba ikibabara y'ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Urabyumva ko nta bicumuro Imana ikikubaraho. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Ibi byo mu gutegeka kwa kabiri bivuga ngo ni witondera ukubahiriza ariya mategeko iriya migisha yose izakuzaho. Nuvuga ngo Yesu Kristo kiriya cyagusabwaga yarakigukoreye, hanyuma byakira. Wibone noneho nk'ubahirije amategeko, wibone nk'uwera, wibone nk'umuziranenge, wibone nk'umutagawa kandi iteka byose. Hanyuma uzatangira guflowinga, uzatangira kunezererwa mu migisha ya Abraham. Yesu ashimwe. Wikanga abapasiteri, wikiri guzunguruka mu madini, wikiri guzunguruka mu bapasiteri n'abandi bakozi b'Imana. Oya, icara wige, wumva ijambo ry'Imana riravuga iki, nurangiza kuri kwijambo kukiyabikwa muri wowe, uzatangira kubaho neza, uzatangira kuba wishimye. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Uko urushaho kumva ijambo ry'Imana, uko urushaho kuba mu nzu y'Imana, uko urushaho kwiga, uko urushaho kumenya iki? Kwishyurirwa ubwiru bw'Imana. Nanjye uri kukubwira hari byinshi ntaramenya. Mu materaniro mpagera kare. Kubera iki? Hari byinshi ntaramenya, ndushaho kugira gute? Ndushaho kwiga. Yesu ashimwe cyane. Nari mvuze ngo wowe uzumva iyi video, ndakwinginze uzashyira commentaire, uzampa ikibazo cyangwa se uzampa igitekerezo cyangwa uzampa icyifuzo. Nimero zanjye ziriho, wampamagara tukavugana aho waba uri hose, wanyandikira kuri WhatsApp. Niteguye cyane kugusubiza buri kibazo cyose ufite. Icyo ntazaba mfite igisubizo, mfite Umwuka Wera nzamusaba amfashe. Abantu benshi bakunda kwibaza, hariho umuzungukazi uri mu Budage yakurikiye video yanjye, aravuga ati se ko ari ubwa mbere mbyumvise, kandi akavuga ati se n'ubwa mbere mbyumvise ariko ndumva mukuri ku ijambo ry'Imana. Kuba ikintu ari ubwa mbere ucyumvise nta kibazo, ahubwo ni ukuri. Niba atari ukuri, jya gusesengura, jya muri Bibiliya usesengure. Muri Bibiliya wijya kubaza, jya muri Bibiliya usesengure, cyangwa se mbaza jewe. Yesu ashimwe. Ubu butumwa ni ubutumwa bwiza, nibwo Yesu Kristo yavuze buvuga imbabazi. Niyo mpamvu yajyaga abwira abantu ngo arabababariye abigisha amategeko n'abanditsi n'abafarisayo, bakabandeze arababarira ni muntu ki? Yesu ashimwe. Ubu butumwa bwiza nibwo Petero na Paulo bavugaga. Ubu butumwa bwiza nibwo muzabona kuri YouTube umusaza witwa Paka, Dr. Paka abwiriza. N'ubutumwa bwiza Joseph Prince abwiriza. N'ubutumwa bwiza umubyeyi witwa Rubega Grace abwiriza. Umubyeyi wanjye Daddy Sultan Eric uzamubona kuri YouTube na Instagram, nibwo butumwa bwiriza. Hari ababwita ngo ni ubutumwa bw'inzaduka. Hoya, ni nkuko igihe cya Yesu abantu bavuga ngo Yesu ni inzaduka. Wiba muri abo bantu, wiba mu bantu barwanya ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza buvuga Kristo. Wiba mu bantu barwanya ubuntu. Ubuntu, iryo jambo ryitwa ubuntu bivuga Kristo. Ni ubuntu twahawe n'Imana muri Kristo. Hari abantu benshi bagenda banahura n'imivumo, batazi imivumo aho bakura. Urarwanya ubuntu kubera iki? Wibwizera ariko wiburwanya, kuko bwo buzakwikubitira. Baho utabwizeye ubyihore. Wivuga nawe umukozi w'Imana ngo kuko avuga ubuntu. Wimwize
umwizereramo ariko nanone wimuvuga nabi hamwihoreye kamusengera. Yesu ashimwe. Haleluya. Hari abandi bafite ubwoba bavuga ngo nitujya muri ubutumwa bwiza turi kubyumva n'ukuri kw'ijambo, ariko nitwizera ubutumwa bwiza tuzasenya amadini yacu. Emera idini urisenye. Na Pawulo yemeye guhihara ibye. Pawulo avuga ngo ibyari indamu yanjye nabigize igihombo kubera Kristo. Haleluya. Birashoboka ko muri iyo mbaga y'abantu uri kuyobya yuko hari bamwe bazagukurikira byibura wowe ukabona ubugingo kandi ukagira n'umuntu wesha ubugingo buhoraho. Wiguma kubeshya abantu, wikemera ko ubugingo bwawe burimbuka kandi waramenye ukuri kw'ijambo ry'Imana kubera ubutunzi. Yesu ashimwe. Mera nka Pawulo uvuga ati byari indamu yanjye nabibonye nk'amase. Emera uciye bugufi. Ndabyibuka igihe nizeraga ubutumwa bwiza, igihe najya mu rusengero nkizera ubutumwa bwiza, hari ibyo nahebye icyo gihe kuko aha urusengero nizeyemo ubutumwa bwiza bahise bambwira ngo ninjye ku ntebe nicare nige ubwo butumwa nibwo nzabwiriza. Kandi icyo gihe nabwirizaga ibindi bintu ntazi bipfuye, nanjye nari naragiye nyoragura hirya no hino. Nicaye imyaka 3 ndi kwiga ubutumwa bwiza. N'uyu munsi kandi numva ntaho ndagera, ndacyicaye ndiga, ndakwigisha nanjye nkiga, ndakubwira nanjye nkasubira kwiga. Yesu ashimwe. Kubera ko navuze ngitangira uko turushaho kwegera Imana tugenda duhishurirwa Imana bundi bushya. Haleluya. Uko urushaho kugira inyota y'iby'Imana ugenda urushaho kugira guhishurirwa bundi bushya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amahoro y'Imana abe kuri wowe. Ariko nagushishikariza kwizera ubutumwa bwiza. Buvuga iki? Buvuga imbabazi wahawe n'Imana muri Kristo Yesu. Nandi hano wabona gukizwa, nandi hana gakiza gaturuka ukiretse muri Kristo, nandi hana gakiza kavukiretse kuri Yesu, na indi nzira yo gukirizwa mukiretse muri Yesu. Yesu ashimwe. Na indi nzira ukubwira ngo reka ibi na biriya, nibyo kubireka ni byiza ariko ntabwo bituma umuntu akizwa. Kukubwira ngo wakoze icyaha genda usange pastor cyangwa undi muntu mwaturire biragukora arakubeshya. Amaraso atavuye ntabwo hajya habaho kubabarirwa ibyaha. Baheburayo 9:22. Icyaha gikurwaho n'amaraso. Icyaha ni ikintu gikomeye imbere y'Imana. Hariho rero uwemeye amena amaraso kubera jyewe nawe, umwana w'intama w'Imana utarigeze kugira icyaha. Imana yamuhinduye icyaha kubera wowe. Gute se waguma wibonaho icyaha? Gute se waguma wiyita umunyabyaha? Kandi ako gakiza Yesu atanga ni rimwe iteka ryose. Yesu ashimwe. Wahita wibaza ngo none se nongeye nkakora ibi, none se ubundi wagahawe kuko wakoze ibyiza cyangwa wagahawe kubera ari impano? Uguma wibera muri iyo mpano y'agakiza. Hariho umuririmbyi waririmbye indirimbo y'20 mu gitabo cyo gushimisha. Iravuga ngo Satani yambonyeho gukiranirwa ajya kundega, ariko nanjye ntumbira mu ijuru ari umukiza w'inkuyeho byose. Yesu ashimwe. Yesu yabidukuyeho byose. Ibyo dukora none si Imana yo nzi ari ibintu ikora tuzi ko ari bibi, ariko Imana iguma ikiranuka ni yera. Tubona ko mu isezerano ryake yagendaga yica abantu kubwo kwica amategeko, ariko n'ibyayikoraga kwera agumaga yera. Ako gakiza rero ko gukiranuka kw'Imana niko twahawe, turabera. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Wowe wizeye ubutumwa bwiza, niba wabwizera uyu munsi biragusaba kurushaho kuguma wiga. Wanakurikira n'amavideo yanjye ni menshi, ndabizi ko hari aho wagera. Twakubaka ubushuti nkaguha ku byo mfite. Yesu ashimwe. Nawe wacukumbura mu ijambo ry'Imana ukagira ibindi bintu byinshi wunguka. Hariho umuririmbyi waririmbye mu gitabo cyo gushimisha avuga ngo nejejwe na Yesu, natunganijwe n'amaraso. Nejejwe na Yesu, ntunganwa n'amaraso. Nta kindi kintu cyakweza icyaha, nta kindi kintu gikuraho icyaha.
atoke none reka nifate nta byanzongera gukora ni handi nutanabikora umunyabyaha kuko umuntu aremwe mu ishusho y'icyaha kubera iki se umuntu aremwe mu ishusho y'icyaha kuko tuvuga kuri Adamu wakoze icyaha twese twitwa abanyabyaha kubera none ubwo hari ugukiranuka kwazanywe n'undi mugabo witwa Yesu iyo winjiye muri Yesu uhabwa gukiranuka kwiteka Yesu ashimwe amahoro y'Imana abe kuri wowe waganiraga n'umubyeyi Jean d'Arc Cadette ngwino ufashe ngwino tugendane tubwira abantu inkuru nziza y'ubutumwa bwiza abantu benshi bakeneye kumva iyi nkuru abantu benshi bararushye bakeneye kumva iyi nkuru Yesu ashimwe mbere yuko wifuza ibitangaza mbere yuko wifuza kugendera mu bitangaza mbanza umenyane na nyiri ibitangaza amahoro y'Imana ari kuri reka dusenge Mana data mu izina rya Yesu ndagushimiye ndaguhimbaje ndagushimiye ko ari ugukiranuka tuboneye mu mwana wawe Yesu Kristo muri Yesu twahawe ubugingo buhoraho amaraso yaratwejeje yaratuboneje niyo mpamvu data tugushima niyo mpamvu tuguhimbaza reka umuntu wese uzumva iyi video umugisha umubeho mu izina rya Yesu reka habeho kwihana habeho guhindukira bagarukire izina ryawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti wowe urwenda gusengera gukira wowe urushe wakire kuruhuka mu izina rya Yesu wowe udafite shinge na rugero ubona ineza y'Imana ubona ubutabazi ndingingira buri muntu wese ufite ikintu kimugoye kugira ngo abone igisubizo cyayo urakoze icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen.